the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you back to your love. Girl, I don't give you all I got, but it's not enough for you. Show you fire, me got a pot of love. Now I be say I don't be getting enough of you. Mumu se chutambi ti ngoko zibika ndaba mingute Mumu se chutambi ti ngoko zibika ndaba mingute mumingiziwa. Mana ziza mutanga ubugingo turagushimira kandi turaguhimbaje hafi icyubahiro. Amen. Turakwinginze kumanuka hera mu ijuru utuye uze utaramane natwe. Kuva twanditse kugeza dushyizeho ipfundo mu izina rya Yesu. Amen. Vuga ngo mu izina rya Yesu. Amen. Mukomere Imana amashyi. Amen. Bashyitsi bahire babwire ngo mwicare mu bwoko bw'ineza iwacu ntibubwibwa igitaramo cyiza gishya gishyira intera y'abahizi kize kubakesha umutima mubyeyi meza kaduhuza umutima mu gitaramo dutaramanye bya Gitore natankunda ntabwo nahangara umubyeyi ngo mwakire muri iki gitaramo urabizi nsuka wicaye bwansuka uhagaze wapiramida bigabo by'ikirenga ntabwo uri bumwakire nk'abataziranye nk'abahujwe n'imisango gusa ahubwo murasanganwe ntabwo mugirana nk'aba bandi batazi kwerekana ikobo ahubwo murasanganwe ntimuhujwe n'imisango gusa ngahubwo twakire muri iki gitaramo. Murakaze. Murakaze. Imana ishimwe. Amen. Amen. Se mwahura amahoro. Turamahoro nta kibazo. Ntabwo twamukanyije. Reka tuvuge nanjye ndakumbuye. Bizima rero kibaho. Baramponyeza tasiya. Amahoro. Yego bravo. Ndamuturaze ndabereze. Abasoda ya fumbe. Tuvuze byose ubu. Namajyaga turagana. Ntacyo bitwaye. Amashana tumwe. Namajyaga turagana. Kurangira barabafata kugira abana. Arongera barambwira ngo mu ndamutso z'abakirisito harimo abagatulika ngo Yesu akuzwe. Agarutse rero ngo batange kote ngo Yesu ashimwe ageze mu gihe cy'abatisite aravuga ngo uwiteka Imana bakubire neza eshatu rero natwe twishimiye twakoranye nanjye Imana iduhanurira twese amina murakoze. Yes.
Enoki. Mugirizo mfura ziseruke musimbanire izimfura zazanye n'umubyeyi kugira ngo dusange iduru dutaramane kandi tunasome. Yego mugaraza wagize uburyo ki umara gukirangura wa murya w'intanga gusume maze wongere uhogoreze izimfura maze udutaramire bya gitore uce kwa kandagazi muri rya jwi ryawe ryiza ugira uti yego iyo ngiyo. Basiruke babari ndetse n'abasore kugira ngo tuzimanire izimfura. Ariwe
nzakubwira basenga imana benyana aranga benyana we aranguze urahagereshye rero byo kubwiburaye kumwe n'umuhungu wanjye witwa Nsengiyu irumva bayise muneza bakimara gusoma Bibiliya itimororoke mubwire biramaze kwabwira kuvuga muri Buraya umuhungu ngo wabishinge wari birashoboka ubwo umuhungu wanjye ari Buraya n'umukobwa wari ari Buraya Ariko data mwiza rero bakomeje kuganira ndabyumva ariko umubyeyi niba ari abavumbura basanye ntabwo nigeze mbimenya ntabwo nigeze mbona ko basanye ese ko yateye ibyino mumva nta n'ukinyagatiho abantu mwazanye buriya ko ijambo ryo gusaba umugeni ntawe baze ngo muduhe na ruswa y'amashyi Ufateye ruswa y'amashyi tutari twahabwa rero uwo mukobwa uzanye se nabwiye ko mwase wavuze ko umuhungu wawe ari umupadiri ari Buraya rero niba yarigeze akivamo icyo gipadiri akifuza ko dushinga yenda agasezera ku gipadiri data mwiza ibyo rero ugomba kubaza n'umuryango niba burya ahubwo nazo umukobwa ibyo ngibyo ndabona nanjye ndi kumva rwose amenya ari uko hari ahubwo amenya ari undi wa murumu nawe ni we utigana nawe ariko Nsengiyumva na Ingabire mukuru bari ba Nyirasenge niba twamwemerera umugeni ibindi bigakomeza mama mase iyo mujya kumpa amashyi mwasenge iyo mujya kumpa ayo mashyi mwasenge ntabwo yari guhaguruka seta mbabwira ijambo ryiza ngiye kubabwira ngiye kuba ndabizi yuko ni icyiciro cya munani iyo kiza kuba gihari ugezeyo rero ukomeze kugira igitaramo gihiri ndagushimiye kuko umugeni birasanzwe ko agasozi kamanutse umugeni kaza kazamuka inka akamanutse inka kakazamuka umugeni zose ni amagire ukwere ntegukana umugeni maze nigera mu rugo iwacu turagumye n'abo tubazanye bagende baze kunakiriye umugeni neza urakoze cyane urakoze Bizimana Enoki data mwiza urakoze burya urabizi ni umwana w'amaguru nagize gutya njya gusuzuma umubyeyi burya uzi kunyizera cyane kandi niyo mpamvu ndoranwa nkajya ku mwembe rw'umuheto mu gitondo nazisuzumye maze ngeze mu nyamibwa nsanga harimo amashashi umunani amashashi ane ararifize mu mahembe hari umwanda ane ahatse umwuma zirebye mbona zambaye kwa marume nongeye kuzireba neza ndazitegereza ndazikunda ko ndazigana Ingabire umukobwa wacu ugira imana mu gihugu rwanda urakoze cyane kambazere witwa Nzaramba niwe mutangira wazo niba yazibonye zageze mu zindi nzarose nazibonye kandi ni nziza amasi ushimiye imana rero Namuzehe ese baba baje kwisarira
Nakwita sibizi ko bogitara bogiji. Ariko ariko mazi ntabwo yakwisabira niba sinzi. Nawe yaje kureba niba se ari impashi. Oh. Yoga ifizi kuzi neza
Iyo bavuze ibyiruka ryawe mu mico n'ingiro bikuranga ubu muziranenge nibyo kukuriranga kandi ntabwo wivanga ururugero mu rungano rwawe n'ukuri kukugira ibanga kandi ntabwo wirata ururugero mu nshuti zawe urugero mu mico no mu myitwarire arahirwa uwo mukomeza n'ijuru rugendo urugero isingizo atuye mushito we nyagasani nyengabo akongere inganzo umubyeyi mwiza kandi ukarasoza kumenera umubyeyi mwiza ngo umugabo usoroza ubutumwa bw'abamutumye umushumba ni kwa kundi ngo mukanya kashyize twaganiriye uvuga ko wari usabye umwana wawe w'umuhungu usaba umwana w'umukobwa menyere ko wari usabiriza munyereka ubwo nanjye uwo wari unsaba rero hano hari babiri reka mukwereke umwana w'umukobwa umugore ubu ni ngo aze mu rugo rwawe asanga umwana w'umuhungu adusabira rero hagati y'umuryango izimana intoki twahanye umwe nawe rero ababyeyi bakaganira imana ibakoresha akira rero uko usubira imana warakoze cyane kuguha hafi ubisubirire mu byicaro warakoze naze mu byicaro arakoze ku mpeta si urwa giti komeza hano sumbuye n'ubunanike ibyo ukora si ibizi ariko ati amazamu arimo nangwa atahuye bya metero bya korona maze namwe nimuza dusanga bibanogeye muzi bikaza mu bushimire ariko rero nsengiyumva niba gukora umudiyakoni cyane atigiye gushyiraho ka kandi ngo bapasiteho muri uyu munsi ariko ntarebe ariko kubera ko bamuze bahari akubyibarire ariko nkanjye banarangije kwiyubaka yo yego ngaho mukuru wawe hari ibyo ndabizi ati namaganye abasore bazaga kurahura basize iwabo bashyitse neza kandi ari bane ni abanyenga amashyi yego nshuti yanjye Sivira rimwe mbe
mutoni wacu be mico myiza sibira rimwe ye mumburize ye ni mumburize wabyeyi ye ni mumburize wakuga ka rumunaka wana basaza bawo asigiye nde mbenyo kukubyana roreti aziyambaza nde mbe nk'abatoba we watetesheje obazize iki beriya nshuti ya roreti nzamubwira iki nabaza nyina titati narihe azamubwira iki nabaza nyina titati narihe azamubwira iki mbe nk'agashiki keroreti yengwa zagahoza teroreti windiriza abana mama wikwiririza abana shenge mbe roreti ibyo wabyibajije ute kubabaza abo mwana nyeshenye utujijije iki abarira nimu yihanagure mwicecekere murusheho kumusabira shenge azarwubake neza murusheho kumusabira shenge azarwubake neza Mutima kumunda njenye
nanje nokuri sinza guhinduka oya sinza uko nabisobanura c'est toi ma vie mon ami c'est chera c'est toi ma vie mon ami. O mugore rero uzakubwira ibyo uzakishyira agasara gatukura se n'urufuye mu buzima bwawe. Umugore uzakubwira ati akakwereka ati hano kuri isoko ibicuruzwa byawe birahenduka. Ngwino tujye guhahira cyo. Umugore uzabikuremesha. Utinjiye mu bundi buzima bwawe kuko wungukira. Kirumvikane. Nibwo mu bana bamaze kwagira. Urumva rero ko iyi si turimo ubuzima butangiye ni ubuzima bushya barabigishije ni urugendo mugiyemo igishuri ridashira ariko n'ishuri ryoroshye ku bantu bemera Imana ku bantu bemera kubakomeye ku rukundo rwihanganira nta na kimwe gisigaye nkunda kuvuga ngo ibanga ni iry'umwe abantu wenda bakagira ngo turabihinga oye njye hari ibyambaye byanatumye nkomeza kurishimangira ko nari nsanzwe ngendera reka mbabwira hari agatabo nasomye muri primaire niga muri Congo k'umwami bita Norbistas ndiyendaro bagasoma indani uyu mwami yari afite ibitwe binini bivuga ngo yahoraga yambaye ingofero yishe y'amatwi umugaragu we aza kumubwira ati ariko mwami nyagasani wanyeretse waza kwera ingofero imwe nkabera umutwe wawe ese mu nshingano yari yaraje yahawe kureba umutwe w'umwami byarimo asabye kureba umutwe w'umwami umwami aramureba ati ese urabishakira iki ati kuko numva afite amatsiko nyine amatsiko y'umwami uba afite iki amatsiko yo kureba umutwe w'umwami ati ese ninkwere ku mutwe ntacyo uzavuga ati ntacyo nzavuga n'ubivuga ati bazanyica umwami akuramo ingofero asanga amatwi ye ni manini cyane si nk'ay'abandi bantu ubwo urumva ataratangaye se nubwo atavuze arambururije ariko buri we yaratangaye mu mutima wagenze gute haratangaye niko yakuvuga ati yewe wowe mbega ibitwi niko inyandiko irasetsa umugabo burya rero akageze mu mutima akaba nk'umutwaro ayarwana n'umutima abantu baza kumusuhuza akavuga ati wababwira iriya ngofero ikihishe muri we bikagumamo niba byamunaniye aragenda ku mwobo aravuga ati Orbizidas afite ibitwi binini yumva atuye iki umutwaro murimo mu mwobo yari umwobo w'inyaga kandi zizi kwigana kaba karabyiganye ati Orbizidas afite ibitwi uwitwa Gafurebo aza kutuvamo diregiteri yadukoreye amakosa abwira umwarimu mugenzi wacu witwa Rusizana Tuberwa hariya Musanze arambwira ati mubwira inama imbere y'abanyeshuri turarakara tunafata icyemezo turaba ati director azajya aremesha inama natwe twe kuvuga tutubivuze turi bangahe tubana mu nzu turi abasore gusa yari muri 85 noneho diregiteri nk'ejo aratutumira niba byarabaye bite natwe nanjye nawe simbabeshye adutumiriwe nimugoroba urabizi abanyarwanda gusabana rero ko turicaye yazanye ibyo kurya yazanye imisururu turasangiye Gafurebo yari umuntu uvuga menshi Gafurebo baramurebye ngo ariko direct ngo hari ngo urereko tutangira twese turarebana na Rusizana atahari urereko umugabo agiye kuvuga ibiki bwo kagira Imana igikombe wari ufashe twese turambika ku meza dutegereza ibyo Gafurebo agiye kuvuga ati se kubera iki Gafurebo ati buriya rero ati tuba twagufatiye icyemezo ati wari kuzajya urema inama ya wenyine wari kuzajya gusubiza atuvamo bavandimwe ayo meza murumva twarayatinzeho biba ngo si twe twabonye turangije icyo twari dufite turasezera kugira ngo tutakomeze icyo kiganiro ariko tugenda umujinya ari Gafurebo
nagiraga uburakari nari n'umusore gafureho naburashaga nahise guterura mwicaza ataricara namuterura nabwo shitwa aho ngaho kwa ko ni mujinya nyine arashaje gorakora nari araseka ati subira mu ndabwo ati ngaho subira mu byo wavuze arandeye ngo ariko gaha kuri hari ibyo navuze mutavuze wasubiza gucyoyo yari cyaneza tubwi aseka kandi umva uburakari bwarashiranye nange ndaseka hasigaye ndagenda ngicara arambwa tereka ro babwire ngiye gafurebo ruke bavuba imwene nde ati ndeka babwize ukuri ngiye gafurebo ntakabati ngira muri iyi nda yanjye ati ro mwebwe nda mufite akabati muri izo ndazanye bavandimwe tibukaje mujye mubibikamo ariko nge ntakabati ngiza hehe ngira mu nda yanjye none se nandi nyine ntiyavuze ibyo twavuze urugo ni urwanyu ikizabananira mujye mukibika mu mashuka asigisigaremo kuko harimo igisubizo niba mwemera imana mujye mubwira ati mva wa mana we niwe washinze uru rugo ibirimo ubikemure byatunaniye ishyi ibafashe kubaka urugo ibafashe kubona n'ibisubizo by'iby'abakundanye ariko iby'abakundanye ntibisohoka mu batakundanye nabo numva icy'ingenzi cyari kibindi barabigishije kujya mu butane ntabyo njyashyigikira na Yesu ntiyigeze abishyigikira burya musengera he ADEPR nimuzasoma muri Mateyo 19 muzabonamo amagambo Yesu yakoresheje abantu bashaka kumugerageza babaza ngo mbese ni iki umuntu yashingiraho kugira ngo yakube ubutane bakoreshaga amategeko ya Mose ariko Yesu yaravuze ngo kubw'umutima wanyu winangiye urumva umutima winangiye umuntu ufite umutima winangiye azajya mu ijuru ra ntimushaka kujya mu ijuru se mwese niba mushaka kujya mu ijuru nta butane buzabaho nimutandukana niyo mwashaka muzaba muri abasambanyi ba buri munsi ni urupfu rwonyine rugomba kudutandukanya siko bimeze rero bariya bajya mu nkiko ngo batse ubutane burya bo ni abasambanyi b'iteka ryose kugeza igihe aho baba bananiwe baba babuze ryahame ryo mu Baroma 13 ko mu Bakorinto ya mbere 13 ngo urukundo rwihanganira byose abarirwo ruzabafasha kubaka urugo muzahangara yewe nsengiyumva duniya maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko Ingabire Agnes umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya yewe Ingabire Agnes maze kumva icyo amategeko atega abashingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Nsengiyumva Duniya umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya njyewe Gahano Rubera Jean Marie Vianney umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Kageyo maze kumva amasezerano ya Nsengiyumva Duniya na Ingabire Agnes bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko nemeye ko kuva ubu Nsengiyumva Duniya na Ingabire Agnes bashyingiranye nk'uko amategeko abiteganya Dore ngo kuko byaje
mo kiyumva mo kitani yemeza kukukunda nona bimenye kuri nje nukwigitekerezo cyanje aiye kenge bisi nukwigitekerezo cyanje Do you
munsi mara tugiriye neza muranyihanganira kugira ngo duhere hano gukurikira gahunda numva nk'uko Imana iri gufasha gukoreramo hari abantu b'ingenzi batugiye duterana hano kandi natwe badushimishije abana bacu neza uyu munsi babaye abashyitsi badasanzwe yakora umutima munsi y'Imana reka nsabe tudane ndetse na mushiki wacu cyangwa se musheri we harimo abagejuru ubwo bageze bati harebera bati ahame imana ibahereze umugisha mwongere mucakabuye akoze cyane bose aleluya ahame fasha twakire mu izina rya Yesu imana ibahe umugisha hamwe natwe ahame abakiriye mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha hamwe natwe amen amen tubakiriye mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha amen murafashe tumwakire mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha hamwe natwe amen murakoze cyane ndumva rero tutaza kuza gutinda bikasabe babahirinzi Imana isindiriza umuntu utitwa arasindira imukuramo urubavu rumwe
basubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yaguye muri uwo muntu iruhindura mu mugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni gupfa n'amagufa yawe yanjye n'akayakomara yanjye azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo tukizatuma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe bakira ijambo ry'Imana. Aha dusanze Imana ubwayo yatangije ubukwe ubwo yabwiraga Adamu na Eva. Adamu Imana imaze kumurema Bibiliya yavuze ngo ibintu byose byo mu isi amatungo n'inyamaswa n'ibindi byose Adamu ni wabyise amaze kubyanyuza imbere ye. Yewe ikintu cyose ko Imana akisize niko Adamu akise izina niko cyabaye ariko ngo Imana mu ibanga ryayo ibona kuba Adamu ari wenyine mu ngobyi bidakwiriye ahubwo Imana yamubwira ngo ngo ujye inama n'umwana we aravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine ahubwo ngo iramusinziriza imaze kumusinza ikuramo urubavu rumwe rwirangije kuremamo umugore iramubwira ngo uyu mugore nguhaye n'akaratomara yawe n'igupfa ryo magufa yawe azitwa umugore kuko wakuwe mu ki. Iyo ni Imana ubwo yabivuze ntabwo ari umuntu. Niyo mpamvu itubwira ngo ubukwe agomba kubaho n'abantu bose niba Imana ariyo yabutangije mu Edeni. Niyo mpamvu natwe tugomba kubwubaha byanga bikunda kuko tutasubira ijambo ry'Imana. Bibiliya ivuga rero hepfo yavuga ngo aka ni akarakamumara umutasubiza aka ni akarakamumara yawe ari ni igufa ry'amagufa yawe azitwa umugore wo kwakuwe mu mugabo. Iryo ni isezerano ry'Imana bavandimwe. Niyo mpamvu ubona mwene data uyu nguyu yavuye i Kana arajya ava kure yemwe hari abarebare harimo n'abanini ariko uw'Imana yari yamuteguriye ngo uyo bari kumwe. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo ntabwo Imana irema ikintu cyose ahubwo ajya irema ikintu igishyiraho n'icyaza yewe icyuma igishyiraho ikirya gutyazaga yewe n'inyamaswa zigira ikigo niyo mpamvu tubwiye ngo ntakara ko mu mara yawe niba upfa ryo magufa yawe iyo umuntu yarwaye ahantu warwara akaboko usanga mugenzi we ababaye iyo urwaye umutwe niba utaguye inyondo kuko ari umuntu umwe n'undi ufite ibihimba byinshi ariko bose uba wari umubiri umwe. Ndagira ngo abavandimwe bari aha ngaha nubwo mureba ubu ari babiri ariko umutaguye kuri babiri ahubwo babaye umuntu umwe kuko umwe yakuye iriya akagushaka undi ariko bamaze kubasengera bose bose abari mu kigo umubiri umwe. Bakore ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abefeso yewe dunia umunsi wa gushimira umukobwa umugaragariza uwo ari mutuku urebe uko ameze umwe twitegereze ahari bakaba batuturanije ni we ubona muzima reba neza ni we mani shuka cyane ureba rero undi urasa bwicwe kumukuya kumuya reka tukine yongeza kumutwe ibyaka uranyiba ukabisha kuko biri mu byifuzo byawe ibyifuzo nawe mukobwa yabatumira nakaje kuriya nyuma y'Imana ariko nuhakukuzimu
imbere y'Imana ishobora byose iz'umutima wawe n'imbere y'itoro ryayo ndakubaza wowe ko wemere wowe mukobwa Ingabire ko wemere kujyana n'uyu mugabo mushyingiranywe muzabana nawe mukurikije itegeko ry'Imana uzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa umunezero uzakomeza kuba umwizerwa udatetse mu nshingano zawe muzabana akaramata weza kuko muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye ryera Imana y'umugisha uzi ko bavuze ko bazabana akaramata nk'uko ijambo ry'Imana ritegeka. Noneho reka bahe icyo badusomera hano nabo babitubwiye kumvindagiro yabo. Mazima, sango arvoare, tutaie, sango tutaie, mukire sango mukire, utiago mukirezero, zako mizakuwa mizero, na Jesus, kuchingano zani, tuzawa na karamata kugeza uko tuzata mukana, murufu changwa Yesu Kristo agamze kujana kiyobero. Mashimeshi kose, mashimeshi. Ngiwe ngabire aho vuga
ukuboko hejuru jyewe Ingabire nanditse Dunia impeta y'urukundo kandi ibintu byanjye byose kugeza igihe isazazira akadaha itorero rye uyu Imana amaze menshi noneho reka tugire umwanya mwiza abadiyakoni bari hafi kugira hano hafi noneho Uwiteka muremyi wa byose harimo ijwi n'isi n'inyanja n'ibibaya mu itegeko ryawe no mu bushobozi bwawe ni wowe ugira ijambo gusa ubwiza k'umuntu aba wenyine uravuga uti tumuremere umufasha ukwiriye byari bikwiriye ko bene data Nsengiyumva Dunia abona Ingabire Agnes na Agnes akabona Dunia Nsengiyumva muri uyu munsi wa none tugushimiye ko umunsi mwiza wari uri kugenderwamo urebyemo umunsi wo kunezeza Dunia na Agnes uhabwa icyubahiro usenge amasezerano yabo bakubiye imbere yawe n'imbere y'itorero n'imbere y'imiryango ko basezeranye kuzabana iteka ryose kugeza ubwo Kristo azagaruka kandi turabasengera ngo nugaruka ntibazabere ahubwo nabo bazagusanganire kandi tubasabiye kugira ngo bazagire indi migisha babyaye baheke n'abakobwa bahindure amahanga menshi bayabakurira imbere batangaje cyane amafaranga arahari ingiwabo zabo zabo bazishyira
imirimi wabo yagirwa nabandi ito za gutekereza ku Imana iravuga ngo nta kindi ni ukumutegura ijambo rivuga ngo ubwami bw'Imana buregereje ubwami bw'Imana bufite gute ahangaha ni ijambo ry'Imana harimo nk'ababyeyi ahangaha harimo ikositime nziza iyo wabigenze mu neza Imana irimo byinshi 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 kuko bibiri isi ntibiyuzuye
Tocagendeira. Vamos lá, vocês que o Fabiano.
Step on your dance floor and show you my